inshuti bakundwa ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu mbonye aka kanya aho kugira ngo twongere dusubukure ibyigwa twari tumaze iminsi twaratangiye ndetse mbiga ko igihe kimatambutse ari kitari gito cyane twavuga ko ndetse umwaka uri kurenga kuko twatangiye ku kigo cya marayika wa mbere. Mu minsi ishize twaratangiye n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri nagerageje kubereka ukuntu mu ishusho ngari ukuntu ubutumwa bwa marayika batatu bujyana nanone na bino butumwa bw'iteka ryose tubona mu itangiriro ry'igice cya gatatu mirongo cumi na gatanu batwereka tureba aho tureba muri iyi ntambara turimo kuva muri kiriya gihe cyose, kuva mu gihe cy'itangiriro kuva mu gihe cya edeni, adamu yirukanwa muri edeni tukabona ko twatangiye mu gihe cy'intambara. Icyo gihe ntambara ikaba izagira iherezo. Muri iryo herezo ryayo tukaba ariho turi kugenda tugana ubu ngubu, ndetse tukaba tubona ubutumwa Imana yagiye itanga n'ubwo butumwa yabutanze bukaba twabonye yuko ngo bwose buba buri n'ubundi mu ntambwe eshatu. Bakaba rero twabonye yuko ubwo butumwa buba buri bwo none bushingiye ariho agakiza kacu gashingiye muri ubwo buza ntambwe eshatu tugomba gutera, harimo iyo kwihana, iyo kwima inzira yo kwezwa, ndetse hakaba igihe cy'ishuru cyangwa cy'urubanza cyo kugira ngo hatoranywe abareganwa na Kristo. Muri ubwo buryo twabonye uko ubutumwa muri ubwo icyo gihe twabonye ko ubutumwa n'ubundi nabwo bugenda bugaragara muri izo ntambwe eshatu. Muri aka kanya bene data ndagira ngo dufate akanya nanone no turebe dutere n'intambwe muri ubwo butumwa bwa marayika wa kabiri, turebe aho tugenda tugana noneho tuzakomerezeho kuko ubutumwa bwa marayika wa kabiri nk'uko ubwo butumwa bwa marayika wa mbere no bwafashe igihe kirekire aho turi guturamo ingingo nyinshi zitandukanye zigenda zuzuzanya. Ni nako rero ubutumwa bwa marayika wa kabiri kugira ngo tubwumve bwose neza tugomba kuzagenda tubona izindi ngingo uko izo ngingo zigiye zuzuzanya zigiye zikurikiranye. Aho rero bene data ubwo dufata akanya dushyire mu maboko ya Nyagasani, dushyire mu maboko y'Imana kugira ngo abamarayika bo mu ijuru batube hafi maze batwigishe, kuko Imana yo mu ijuru niyo yonyine izi ibyo dukeneye, niyo ishobora guha buri wese icyamugera ku mutima kandi kikahaza ubukene afite, kigahaza inyota afite, kigahaza inzara afite y'ijambo ry'Imana. Mureke rero dusenge, duce bugufi, dusabe abamarayika batube hafi. Data wera Mana yacu, ushimwe kandi uhimbazwe Data ku bw'impuhwe n'imbabazi utugirira, ushimwe kubwo uburyo utwitaho Data. Urabona kutureba amaso y'impuhwe n'imbabazi, ntabwo dutererana, tuba turi mu bibazo bikomeye bw'umwanzi yaba twibasiye adushukisha ndetse ibyo tudasobanukirwa, ariko uri mu ijuru Data wabonye kutuba hafi ukatuvana mu maboko y'uwo mwanzi, izina yawe icyubahiro. Muri aka kanya Data ndagira gusaba nkwinginga kugira ngo iri jambo ryawe rikomeye uburo twigisha uburo twibutsa rigira umumaro kuri we wese kuba ryumva umwanya n'abazarikirwa mu bihe biri imbere. Ubu mucyo mwamugire uko urushaho kugenda utumurikira, niko turushaho kugenda turushaho gusobanukirwa n'imitego y'umubi, ndetse tukarushaho gusobanukirwa n'aho tugana. Tugusaba kugira ngo tukwinginga kugira ngo ari wowe utwiyoborera kandi ari wowe urushaho kuduha ibikwiriye muri ubwo buryo. Shyira mu maboko yawe Data ababene Data batandukanye mu mpande z'isi hirya hino, ari abakora umurimo wawe, ari abakeneye gusobanukirwa, abo bose Data ubugirira ubuntu, kandi ndakwishyira mu maboko Data ngo nanjye twebwe nawe kunigishwe nawe, ari wowe ugumya kuha ababumva bakurikira ibyigwa bibakwiriye, mu izina ry'Umwami wacu Yesu gusaba nkwinginga, amen. Nk'uko rero narindi kubibabwira mwibuke ko twabonye mu byigwa byabanje ko twabonye ko ubutumwa bwa marayika wa mbere twabasha kubugereranya na kiriya gihe nanone cy'igihe cyatambutse, iriya myaka yatambutse bari abakurambere bacu duhereye kuri Adamu, abo bose bari bategereje umucunguzi.
uwo mucunguzi twabonye yuko mu isezerano rya kera, iyo dufashe ibyanditswe byera isezerano rya kera, niho dusangamo ubutumwa buhamagara cyangwa se butegura kwakira Kristo umucunguzi wari utegerejwe. niho natwe rero noneho ubwo umucunguzi amaze kuza, duhereye muri kiriya gihe yari amaze kugaragara agitangiye umurimo we, niho twabonye ko n'uwo murimo nawe ukorerwa hehe, twabonye ko umurimo ukorerwa mu ijuru, umurimo dukorera, uwo murimo wo kutweza ukorerwa mu ijuru. ariko twabonye neza yuko muri uwo murimo akora wo kutweza, nyuma yo kutweza haba hagomba kugira igihe noneho cyo gusuzuma, kureba koko abo ngabo bashobora kuraganwa nawe, bashobora bakiriye uwo mucyo, ubutumwa bwiza bwejejwe n'ubwo butumwa, bakaba aribo bagiye kugira bate, bagiye kuzaraganwa na Kristo. igihe cy'imbabazi kiri kurangira, abo bahamagarirwa umurimo wo kugira ngo bategurire abandi, babwire abantu igihe cy'imbabazi kiri kurangira, abo ngabo twabonye ko aribo bagiye hehe, bari mu mucyo w'ubutumwa bw'abamarayika batatu bo mu Byahishuwe 14. reka twifashishe zimwe mu buryo bwo kubibutsa, kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza aho tugiye. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri butubwira ngo Babuloni iraguye. Babuloni iraguye, kugira ngo narebo icyo kigwa turebe ubwo kwanga umucyo gutuma abantu batera intambwe bakajya mu butumwa bw'amarayika wa kabiri. ndabitinzeho cyane none ubwo twateye intambwe, dutangiye urugendo, twateye intambwe tugize ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, aho tubwira ibya Babuloni ngo iraguye. ubwo butumwa kandi twabonye turukana uburyo dushobora kumuhuza n'ibindi bihe byatambutse byose. abari kunkurikira kuri Zoom, abazakurikira cyangwa bazashobora kuzareba ibyigwa nyuma, muzashobora kubona ibyiza ari uko nabahageneye amashusho yose, kugira ngo tuzashobore kubata umwanya kugira ngo mukurikirane ibi byigwa. Ntabwo nafashe akanya ko kugira ngo ibi byigwa nongere mbisubire mu rurimi rwumvikanye. ubu ndi kubibabwira gutya, ariko amashusho y'uko muza kuyabona, murabona ko ntabwo nshaka kuyahindura kundi, nabirekeye mu gifaransa, ariko ubwo ndi kubisobanura mu kinyarwanda muzaba muri kubyumva. abakurikira mu rurimi rw'ikinyarwanda ntabwo numvise ko byari ngombwa ko nakongera gufata umwanya wo gutegura nanone ubutumwa bumwe, kandi ari uko ari uguhindura amagambo gusa. ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri ni message du deuxième ange, nibwo ubutumwa turi kureba, kandi nk'uko ko ubutumwa nk'uko twabonye bushize twabibonye ko bugereranywa n'ibireba n'umurimo Kristo ari kudukora wo kutweza, intambwe ya kabiri. ubwo butumwa bwo mu Byahishuwe 14 kuri umurongo wa 8 niho batubwira ngo iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye. aya magambo mwibuke ko igihe twigaga ubuhanuzi bwa Daniyeli, ubwo twabonaga ko ubwoko bw'Imana bwajyanywe i Babuloni. mwibuke ko nari nababwiye ko hari amagambo, hari ibigo tuzagenda tugarukaho, tukashobora kuzareba tukareba iyo sano ihari y'ubwo butumwa kuvugira ngo Babuloni iraguye, tukazareba isano iyo Babuloni yari kwa Nebukadineza, ndetse tukazareba iyo sano yaba iri muri ubu butumwa ubwo bw'igihe cya nyuma giheruka cyo mu Byahishuwe 14. reka dutere intambwe gatoya turebe aho icyo gihe tuganisha. ni uko tubonye yuko amatorero yari ariho muri kiriya gihe Mireri yatangaga ubutumwa.
amatorero yari ariho igihe Mire yatanga buriya butumwa, twabonye yuko ubutumwa bw'amarayika wa kabiri iraguye Babuloni habaye ikintu cyo kwanga umucyo, habaye ikintu cyo kwanga umucyo wuhe? Twabonye iby'iriya karita y'1843 ari iriho ubutumwa buheruka, iriho ubutumwa burebana n'ubuhanuzi. Ubwo buhanuzi twabonye akamaro kabwo mu murimo w'ubutumwa bwiza. Twabonye yuko ubuhanuzi aribwo butwereka ahantu tugeze, bushobora gutuma dushobora gusobanukirwa n'ibihe turimo, ndetse noneho nka ba barinzi bari ku munara bakaba bashobora kugira bate, bashobora kuba bavuza impanda kubera ko bari kubona bya bindi byavuzwe uko biri gusohoka. Twabonye yuko ubuhanuzi icyo bumara nanone budufasha gusobanukirwa n'aho tugeze muri ya ntambara turwana na Satani, ya ntambara yatangiye mu gihe cy'itangiriro ikaba iri kugenda ihira iherezo, ndetse muri uko gushyira iherezo bituma nanone dushobora gusobanukirwa no kuvuga ngo igihe cy'imbabazi kiri kurangira, dore ibimenyetso by'icyerekana noneho nyahaboneka bantu, dore igihe ikintu bigeze, nimwiyarure kuko igihe cyarangiye. Abashobora gutanga ubwo butumwa, abashobora gutanga umuburo wa nyuma, ni uko bagomba kuba barasobanukiwe n'uko icyo gihe cyagomba kuba kigeze. Kuko twabibonye nuko ubutumwa bwa nyuma buheruka ari buriya butumwa bw'ibyahishuwe 14 umurongo wa 6 kugera kwa 12, buriya butumwa bwa marayika batatu. Bukaba twabonye ko buriya butumwa bwa marayika batatu ari bwo buheruka, ari ako gace ka nyuma gaheruka. Kubera iki? Kubera ko kaba kari kuza katubwira wa murimo wa nyuma umucunguzi warakenewe yagomba kudukorera. Hehe? Mu buturo bwera ahera cyane, umurimo wa nyuma w'urubanza. Ni ukuvuga ngo niho bijyanye n'ubwo butumwa bw'abamarayika batatu niyo butwereka ko turi mu gihe cya nyuma. Ariko twabonye yuko noneho mu butumwa bw'amarayika wa mbere buhamagarira abantu kwihana no kugira ibyiringiro ku mucunguzi, mbese kwizera gushikamye. Nk'uko twabonye uko mu gihe cya Adamu ubutumwa nabwo bari barahawe muri kiriya gihe cyabo cyari cyo kugira ngo bihane, noneho bagere no kwiringira umucunguzi wabo. Uwo mucunguzi batari bazi igihe azazira, batari bazi n'icyo azakora, ariko twebwe noneho muri iki gihe cyacu cya nyuma cyo twamenye yaraje, umucunguzi yaraje, ahubwo nicyo turi kwitegura ni ukwitegura ko ari kugaruka. Mu kugaruka kwe ni cya gihe cy'iki kirangira ry'imbabazi zaba zirangiye. Ni ukuvuga ngo wa murimo Kristo agomba kudukorera wo gucungura umunyabyaha uzaba ugize ute? Uzaba urangiye. Noneho abantu noneho bahawe buriya butumwa bwa marayika wa mbere no mu byahishuwe 14 bwari buyobora ubutumwa bwari buyobowe na nura mugabo twabonye witwa Mirebe. Imana yahagurukije kugira ngo atange ubutumwa. Ubwo butumwa kandi bukaba bwari bushingiye kuki? Bwari bushingiye ku buhanuzi bw'imyaka 2300. Iyo myaka 2300 yagombaga kurangira mu mwaka w'1843. Aho ngaho bikaba byari byatumye banoneho bakora iyo karita kugira ngo babwire abantu yuko Kristo agiye kugaruka. Ubutumwa Imana uko yari yabutanze kugira ngo bukore umurimo wabwo, umurimo wo kugira gute? Umurimo wa marayika wa mbere wo kugira ngo abantu bihane, wo kugira ngo bihane kandi bagire ibyiringiro kuri Kristo. Ngicyo icyo y'ubutumwa bwari bugendereye kandi bwagomba kuyigeraho. Noneho ubwo kwanga iyo karita y'1843 yari niho bwa buhanuzi bwa Daniel n'ibyahishuwe, bya bindi bigomba kutwereka bya bimenyetso bigomba gutuma dusobanukirwa n'aho tugeze. Abayanze banze uwo mucyo
nta kundi kindi byari kubagendekera, babaye mu mwijima. Reka turebe neza, ni uko iyo tubuhuje ubwo butumwa turebaho bwa nyuma, iyo tubuhuje n'umucyo dufite uriya mu itangiriro, niho twabona ko ziriya ntambwe eshatu, ubutumwa bw'amarayika wa mbere twabonye yuko tugereranywa na biriya bintu byabaye n'ibyigwa byose dufite birebana n'isezerano rya kera. Kuko isezerano rya kera ryabaga ari gutegura abantu byo kugira gute, kwakira Kristo umucunguzi. Ubutumwa bw'amarayika wa mbere babutegura kwakira marayika wa kabiri. Aho ni ukuvuga ngo twahita tugereranya yuko ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, cyangwa se umurimo wa marayika wa kabiri, uwo murimo nanone ufitanye isano n'umurimo Kristo adukorera. Ayo ngabo nk'abafite igitabo cy'intambara ikomeye ku gice cya 19 hari amagambo atwereka yuko ngo mu gifaransa tuvuga ngo ni grande analogie caractérise les réformes. Une grande analogie caractérise les réformes qui, de siècle en siècle, jalonnent les progrès de l'œuvre de Dieu. Hari isano rigaragara mu mucyo w'ubugorozi bwagiye bugaragara mu binyejana byaranze umurimo w'ubutumwa bwiza, umurimo w'Imana. Étant donné que les voies divines sont immuables et que les mouvements importants du temps présent trouvent leur parallèle dans l'histoire, les péripéties de la vie de l'Église au siècle passé nous offrent les précieux enseignements. Tubonye yuko uko Imana yakoze mu bihe byatambutse nako n'ubu yikora, tubona yuko noneho umucyo w'ubugorozi bwatambutse mu bihe bya kera nabwo bufitanye isano n'ubwo twagiye tubona uko mu mateka yose y'itorero. Ibyo bigatwereka yuko noneho buri bugorozi bwose bugiye butanga amasomo tugomba kwitaho, abagaragara none mu bundi bugorozi bukurikiraho. Aha ngaha nicyo gituma nshaka kugira ngo impamvu itsindagira ngaha ni ukugira ngo dusobanukirwe neza yuko umucyo w'ubugorozi twabutura muri Byahishuwe 14, uriya butumwa bw'amarayika batatu bwo mu Byahishuwe 14, uriya mucyo w'ubugorozi ni ukuvuga ngo ufitanye isano n'ubundi bucyo w'ubugorozi bwabaye mbere. Aho ngaho twahita tubona yuko ubugorozi bwabaye nko ku gihe cya Kristo, igihe babaga bitegura umucunguzi. Twibuke yuko habaye Yohana Umubatiza wanje gukora umurimo wo guhamagara abantu kwihana, kugira ngo bagire bate bakire umucunguzi wabo. Aho muri ubu bucyo w'ubugorozi w'icyo gihe ni ukuvuga ngo hari ibyo tubona birimo aho ngaho bihuye neza n'ibindi nanone biri mu bihe mu bugorozi, muri ubu bugorozi turi kubona mu Byahishuwe 14 muri ubutumwa bw'amarayika batatu. Aha rero twongera tukabona neza yuko buriya butumwa, uriya murimo Kristo adukorera wari uje, twabonye neza yuko nanone mu kigwa kirebana n'ubuturo bwera ariho batwereka ngo umurimo Kristo agomba akorera umunyabyaha kugira ngo akizwe, uburyo icyaha kizarimburwa. Twabibonye mu kigo nyine, twabonye ko iryo somo, iryo kigo bagihawe abari mu butayu, noneho babakorera iki? Imana yabwiye ngo mwubake ihema, nk'uko twabonye mu Kuva mu gice cya 25 ku murongo wa 8. Aho ku murongo wa 9 ngo ati reba ubwo buturo buri mu ijuru, maze noneho ukora ubundi buri hano mu isi. Ariko bitwereka ko kiriya kigo mu buturo bwera niho tubona ko nanone kibara mu ntambwe eshatu nanone
habaga hari hanze, hari n'ahera cyane. Ahera hari wa murimo w'iki, umutambyi yajyanaga iki, amaraso yo ari kugira gute, ari kujya gusabira imbabazi wa munyabyaha. Aha turabona ko bihuye n'ibi tumaze gusoma by'uburyo bw'ubugozi bw'abaho kera. Ni ukuvuga ngo biri guhura neza n'uriya murimo Kristo n'ubundi nawe yagomba kugira ate, agomba kudukorera. None tukajya tukabona ko tushobora kubihuza nanone n'iki, n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Ndetse hari amagambo ari tuyabona mu byakozwe n'intumwa ku gice cyaho cya 3 umurongo wa 19, aho Petero, mumbabare nkunze kwibeshyaho gatoya ko rimwe nk'iyo nihuse nkavuga Pawulo kandi nashaka kuvuga Petero. Ahantu Petero yari kumwe na Yohana bari bamaze gukiza ikirema cyahoraga ku irembo ry'urusengero gisabiriza. Icyo kirema cyari kizwi na bose kiri aho ngaho, ariko kubera ko bari bamaze guhabwa imbaraga bagombaga kugira bate, bagiye kubonera Imana Kristo akorera igitangaza kuri iyo mpumyi, bo kugira ngo gihaguruke kibe ubuhamya. Bari bashatse kugira ngo noneho Imana yashatse kugira ngo ihamirize abo bantu ko ibyo bibwira bari gushaka guhagarika umurimo wa Kristo ngo bidashoboka, ahubwo umurimo wa Kristo uracyakomeza, uri gukomereza muri izi ntumwa, muri aba ngaba bakiriye iki, bakiriye bwa butumwa bwo kwihana Yohana yabahaye, bituma bakira umucunguzi wabo Yesu Kristo. Uwo Kristo niwe nanone wari ubahaye kugiza ate, wari uri kubafasha kubakomeza muri uwo murimo. Noneho ku murongo wa 19 kuri igice cya 3 nibwo ndetse ubunehera gatoya, ntabwo amagambo nyasoma, niwe yababwiye ngo nibihane babarwa ibyaha byabo. Noneho ngo n'igihe cyo cyihemburwa gihabwa Kristo aduha nacyo ngo gishobora kugira gute, gishobora kubageraho. Ni ukuvuga ngo kiriya murimo wa marayika wa kabiri nawe turi kubona ko ari igihe cy'iki, ni igihe cy'ihemburwa. Igihe cy'ihemburwa, mwibuke ushatse kuvuga nk'igihe cy'ihemburwa, ni ukuvuga ngo umuntu uhemburwa n'uwari umerewe nabi, ari cyangwa se n'ibiti nabyo, cyangwa se ibyatsi nabyo, izuba ryabikubise cyane bimerewe nabi, byaratangiye byararabye, iyo bishyizeho utuzi nabyo bigira bite, birahembuka, noneho bikongera koko bigakora. Ni ukuvuga ngo natwe kuko twari twarazahajwe n'ibyaha, nitwihana ibyaha byacu turakurikiraho iki, harakurikiraho wa mwanya wo guhemburwa. N'ayo magambo tubonye mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 19. Ubwo butumwa bwa marayika wa kabiri ni ukuvuga ngo buragirana isano n'iki, buragirana isano no guhemburwa. Ariko n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri twabonye ko buvuga ngo iki, iraguye Babuloni. None se twabihuza dute? Mbese iyo Babuloni ya Nebukadineza tubona mu byahisho tubona muri Daniel igice cya 5 uko aribwo yasenyutse, twabonye ko yasenyutswe yahasimbuwe n'Abamedi n'Abaperesi. Abamedi n'Abaperesi nibo bayisenye. Mbese niyo ngiyo iri kuvugwa aha ngaha mu byashuwe ku gice cyawo cya 14 kuri umurongo wa 8. Ntabwo byaba ari byo, kubera ko twamaze kubona yuko mu isezerano rya kera ubutumwa buba buri mu buryo bw'amashusho no mu buryo bw'ibimenyetso, ariko ibyo byose biba bigiye bifite ubusobanuro mu buryo bw'umwuka mu isezerano rishya. Muri iryo sezerano rishya rero niho turi kubona ibyahishuwe. Aho muri ibyahishuwe naho kutugarura iki, batugaruye cyane batugaruye kuri iyo Babuloni yari yo kwigiye cyane Nebukadineza. Ndetse twongeye kubona iyo Babuloni nanone hehe, iyo Babuloni nanone yitwa ki, Babeli. Bivuga kuri Babeli wa mudugudu umudugudu wa munara w'Ibabeli wari kubakwa nande, ubakwaga na Nimurodi. Uwo Nimurodi twabonye yuko yasega ikigirwamana cye cy'izuba. Icyo izuba, iyo tuvuze izuba tujyana no ku munsi wacyo wo kweza bitaga Sunday.
umunsi w'ikigirwamana cyangwa cy'izuba ari wo nguwo twita umunsi w'icyumweru. Ibyanditswe byereka tugira ko ari umunsi wa mbere w'icyumweru, ariko noneho mu nkoranyamagambo cyangwa se ku nkoranyamagambo cyangwa se digisiyoneri ziri gukorwa ubu ngubu, aho basigaye bavuga ngo ni umunsi wa mbere, nako ni umunsi wa karindwi, ariko kandi muri digisiyoneri za kera aho bavugaga ko ari umunsi wa mbere, ahubwo umunsi wa karindwi ari samedi, ari umunsi w'isabato. Murumva ko ubwo buhinduka rero kugenda bazana, murumva aho buri bugenda buganisha, ni uko kuri icyo gihe cyaho cya nyuma tubwira tugana n'iki, bari kutwereka yuko hari ikintu ikibazo kigiye kuzavuka kizaba kiri hagati y'isabato y'Imana, umunsi Imana yahaye kugira ngo weze wasimbujwe uwo kwerereza ikigirwamana cy'izuba cyazanywe kigumya cya Nimurodi, kigumya kuba ikigirwamana cy'Ibabuloni. None ahangaha bari kutubwira ngo Babuloni iraguye. Tuzarushaho kubyimbika, kuko ubwo butumwa bwa marayika wa mbere na marayika wa kabiri butegurira ubutumwa bwa marayika wa gatatu, butubwira inyamaswa n'igishushanyo cyayo, ariho batubwira iyo ntambara none ikomeye iri hagati yo kuramya Imana yacu, cyangwa se abandi bagahitamo kuramya icyo gishushanyo, bakarushaho kuramya Satani binyuze muri uwo munsi wayo yatanzeho kugira ngo bajye bayisenga. Nuko rero bene data, aha hantu turahita tubibona neza, turi kumva neza bwa butumwa bwa marayika wa kabiri aho buri kugenda bugana. Nidusoma amagambo ari muri azakurikiye ikigwa, ndumva kuko nabishyize biri kuri iyi taburo turi gukoresha, turi kureberaho kurya kuri Zoom. Iyi taburo ni ukuvuga ngo ifite ubutumwa bwa marayika bw'iteka ryose tubona muri Yohana, tubona mu itangiriro igice cya 3:15, niho twongera no tukabona muri Yohana igice cyaho cya 16 uhereye kuri umurongo wa 7 kugera kwa 11, ariko cyane cyane ku murongo wa 8 niho batwereka ngo nanone ko ngo umwuka wera naza umusimbura wari uje gusimbura Kristo, yagomba ngo kutwemeza iby'icyaha, akatuzana ibyo gukiranuka, akatwereka n'iby'urubanza. Mu za ntambwe 3 turi kuvuga, none muri zo ntambwe 3 ezo none twongeye kubona none muri hehe zihura none nabira mu buturo bwera. Uriya murimo mu buturo bwera, ubusobanuro bwabo bwimbitse mushobora kuba mwabibona mu ntambara ikomeye kuri paje ya 143 kuri 156, cyangwa se mukaba mwabibona nanone mu gitabo cy'Abalewi igice cya 16, kimwe nuko nanone twabisoma nanone mu Kuva igice cya 25, cya gice cyose mukagisoma, ndetse hari mwagera mubuza n'ibindi mukabona uriya murimo w'ubutambyi no mu Baheburayo turongera bikagarukaho. Ndumva nagiye mbaye icyo kigwa, hari nagiye baha izo mirongo kugira ngo muzayikurikirane ubwanyu. Niho twongera tukabona nuko nanone muri abatumwa b'amarayika batatu, kugira ngo murusheho kubusobanukirwa cyane. Nizo mpamvu mbararikira bakunze kugira ibindi bitabo nk'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri ku gice cyawo cya 12. Icyo gice cya 12 mugisome neza, mukige neza, murahita muzabona neza ukuntu buriya butumwa bugiye bwungikanya, ukuntu bugiye buhererekana kugenda tugera ku gihe cya nyuma, kuko niho batwereka ko umuntu ntabwo bushobora kuba bwatangwa mu buryo umuntu yishakiye, oya bwose bifite byose biri kuri gahunda. Ibyo tuzabigarukaho, tuzagerageza tubona neza. Ubwo nanone niho ubutumwa bwabo bwiheshuwe 14 umurongo wa 6 kugera kwa 11 kwa 12, 6 kugera kwa 12, ntabwo 11 kugera kuri 12. Ubwo butumwa nabwo mukahita mubona aho ngaho ukuntu bwuzuze n'ukuntu bwuzuzanyije. None twihuse rero ntabwo hamatinze, nuko twabonye ko aya mateka noneho y'abamireri, amateka y'abamireri twubwo twabibonye ubushize, twabonye ko y'abamireri nyine n'abatanzi bari ubutumwa bw'amarayika wa mbere. None ubwo tuvuga bw'amarayika wa mbere bugahabwa ingufu n'uwitwa Josiah Rich. Uwo Josiah Rich yarahawe umucyo
ubu byahishuwe igice cya 9 ku murongo wa 15, aho yari abushoboye kwerekana igihe ihanguka ry'ubwami ubwami nihangane gatoya, guhanguka ubwami bw'Abaturukiya. uko ubwo bwami byatumye bashobora gusobanukirwa n'igihe y'uko ngo uburyo Mireri yigaga cyangwa avuga ko mu munsi uhwanye n'umwaka, byamufashije kubara biriya by'ibihumbi 2,300 bikagwa mu mwaka w'1443. byari bitumye noneho abantu bashobora kuvuga ati ya bintu kuko yatangaje byari ukuri. aho twabonye ubwo butumwa bwa marayika wa mbere bwamaze guhabwa ingufu, habayeho iriya karita y'1843. iyo karita ikaba yarakozwe n'uwitwa Charles Fitch. uyu Charles Fitch yari umupasitoro wari uri mu itorero ry'abapresbyterienne. uwo niwe wakoze iyi karita kuko yari yamaze kwemera ubutumwa bwa marayika bwa marayika wa mbere bwa Mireri. niwe wakoze iyi karita. Imana imwereka uburyo buriya karita ikorwa. noneho kuko twabonye ko bihura n'ubuhanuzi bwa Rukuzi, ubuhanuzi bwa Habakuki igice cya 2. iriya karita imaze gukorwa mu kwezi kwa 5 mu 1842, byatumye noneho mu kwezi kwa 6 mu 1842, muri nyine kubayeho ukwezi kumwe, bakoze amakarita agera muri 700 yagombaga guhabwa ababwirizabutumwa. bari bagiye kuzenguruka igihugu cyose bagira ngo babwirize ubwo butumwa uko bagerageze kwerekana ubu butumwa uko bukomeye. aho ngaho no twaraharangirije, ariko noneho ubwo ngubwo ukuvuga ngo kuri ya tariki 1842 hari ikintu cyabaye gikomeye. icyo gihe bafunze imiryango, baravuga ati ubwo butumwa turabwanze. aho ndagaruka mu mwanya niye kugira ngo tutsiragire aho ngaho, baragira ngo twubwe neza ko icyo kintu cyari gikomeye cyane kuri ubwo butumwa. nk'uko tubonye ko ubutumwa bw'amarayika wa mbere n'ubw'amarayika wa kabiri, ariko ubutumwa bw'amarayika wa mbere bwabwirijwe n'abantu babiri, William Mireri no bwa ngufu na Josiah Rich. no ku butumwa bw'amarayika wa kabiri uwo ngo uyu Charles Fitch, umupasiteri wari umupasiteri mu Presbyterienne, uyu mupasiteri amaze gukora iriya karita, niwe watangaje buriya butumwa buvuga ngo iraguye Babuloni. niwe ko kuza kwa marayika wa kabiri atangaje ko ngo iraguye Babuloni. ubwo butumwa bwagize umwanya wabwo ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri. ariko nanone ubwo butumwa bwagombaga kugira gute? bwagombaga kongera bugahabwa ingufu. bwahawe ingufu n'umucyo uwitwa Samuel Snow nawe yarabonye. ibyo nabyo tuzarushaho kubireba tubisobanukirwe neza. ni ukuvuga ngo muri butumwa bw'amarayika wa kabiri turabonamo n'ubundi naho biriya ibice bibiri byuzuzanya. igice cya mbere cya buriya butumwa bw'amarayika wa kabiri ni ikijyana buriya nabo kuvuga ngo Babuloni iraguye. hariho noneho babandi abemera butumwa bw'amarayika wa mbere bagira batera izo ntambwe. noneho nyuma yaho akaba umwanya wo gukura, ugusobanukirwa no kugenda none babezwa muri mucyo wo kwezwa. muri iki gihe cyo kwezwa noneho nyuma yaho bakagera igihe cyo kugaragaza ko none za mbuto koko zikwiriye abiharige zamaze kugaragara muri bo, bamaze kwamatana na Kristo. abo ngabo noneho bakaba bagize bate, nk'uko twabonye mu mucyo w'ubugorozi yuko ubutumwa bw'amarayika wa kabiri iyo burangiye, abantu baba bageze bate, baba bamaze kugera ku rugero rwo kugira ngo bagire bahabwe iyo nshingano ya nyuma bahamagare. kuri aha ngaha ku butumwa bw'amarayika bw'Ibyahishuriwe 14 barahamagarirwa iki? Bahamagarirwa ubutumwa bw'amarayika wa gatatu bwerekeranye n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, aribyo twabonye none bihura n'Ibyahishuriwe 13. Ibyahishuriwe 13 ariho batugaribye batubwereka ko hagomba kuba intambara hagati nyine mu buryo bwo kuramya Imana
cyangwa se kuzaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Nibyo tuzabigarukaho mu buryo bwimbitse. Ahangaha rero muri ubutumwa bwa marayika wa kabiri, ahangaha niho tubona ko habaye ikintu cy'iki, habaye ikintu cyo kugira cyo kwanga ubutumwa na vertisoma rojete, kwanga umucyo. Uwo mucyo twabonye ko nta wundi mucyo wundi bangaga, wundi wari uwe, iriya karita 1843 iriya mbere yatanzwe yakozwe muri kwezi kwa gatanu, yari gutanga yagendaga iganisha he, iganisha ivuga iyo yatangaga umucyo iganisha yuko buriya ubutumwa bwa Daniyeli igice cya 8:14 umwaka w'2300 uzarangira ryari mu 1843. Nizo mpamvu kuri akarita yitago ikarita 1843. Ntabwo reka twihute, murabona ko noneho ubutumwa bwa marayika ubutumwa turi kora bwa marayika batatu, cyangwa se aya mateka y'abamirerite, n'ubwo ubutumwa turi kubona bwa marayika batatu, ku mpera yabwo niho tubona ko haboneka uriya mucyo babona none gusobanukirwa bagasobanukirwa n'ubuturo bwera. Wa mucyo buturo bwera wari waribagiranye, kuko mwibuka yuko buriya butumwa buza nyuma y'imyaka 2600, nyuma y'igihe cy'umwijima ukomeye cyane, bakongera kwibutswa iki? Bakibutswa umurimo Kristo adukorera. Wa mucyo watanzwe mu kuva mu gice cya 25, igihe ubwoko bw'Imana bwari bumaze kuvuga buvuye mu Egiputa. Ahangaha natwe tubona ko yuko ubwoko bw'Imana burabagarwa ahangaha buvuye hehe? Buri kuba muri kiriya gihe cy'umwijima wari umaze imyaka 1860, abantu batagira noneho ukuvuga ngo mu mpera yabwo bongera bibutswe neza uyu murimo Kristo adukorera, uyu turi kubona muri mu butumwa bwa marayika wa mbere, umurimo twigira mu buturo bwera, uriya murimo ubutumwa bwa marayika wa kabiri n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ni ukuvuga ngo kiriya gihe cyo kwezwa n'igihe cy'urubanza, ni ukuvuga ngo barazasobanukirwa n'ibyerekeranye n'iby'ubuturo bwera, basobanukirwe n'iby'urubanza, basobanukirwe n'iki nanone, basobanukirwe n'iby'isabato. Ibi by'urubanza basobanukirwa n'ibihe nanone? Wa murimo Kristo adukorera, ku mpera yawo hari igihe cy'urubanza. Igihe cy'urubanza twakishobora kwibaza ngo kizaba ryari, ariko n'ubuhanuzi ukajya bute bw'imyaka 2300 ukajya bute ukaza ugatwereka ko mu 1844 aribwo igihe cy'urubanza gitangiye. Twibuke ko yakarita iyi karita y'1843 kutubwira iki? Iraduha itariki yaduwe mwaka 1843, ariko umurimo w'urubanza utangira ryari? 1844. Tubifashe gutyo tubyibutse gutyo. Muri cyo gihe ahangaha tuzabona neza ukuntu iriya karita y'1843 nayo hari ibyagombaga yakoze umurimo wayo, kuko Imana yabishimiye ko ikomeza igakoreshwa gutyo, ariko hari ibyagombaga guhinduka. Turabibona mu mwanya nabwo turabisoma gatoya. Hari ibyagombaga guhinduka, aricyo cyatumye none haba indi karita y'1850. Urumva nagize kubibabwiraho, ariko n'ubu ndagira ngo mbibutse iyi karita y'1850 yo iza noneho ari igira ite? Iduhiriye mwaka w'1844. Ntabwo reka ntabwo hambatinze cyane, kuko tuzongera tukagaruka, ahubwo mureke twibuke gato, turebe yakandi gakurikiraho. Nuko nyine by'ikarita y'1840, ikarita y'1843, umushakazi w'Imana hari aho ikintu yagitubwiyeho.
avuga ko ngo yabonye yuko muzabisoma mu nzandiko za kera kuri Faransa kuri paji 24 ngo yabonye yuko ibyari byaranditswe kuri iyo karita y'igihumbi magana ane mirongo ine na gatatu byari byarayobowe n'uko n'Imana ko kandi ko nta cyagomba guhinduka. Imibare yari iriho yagombaga guha mukwiri kugera ubwo akaboko kari gahishe amakosa yari ariho kagerwa kavanwaho mu gihe cyako kugira ngo n'abantu basobanukirwe babone neza ayo makosa yabagize. Icyo ngibyo tuzaza kubibona, tuzabibona mu kigo tuzakurikiza iki ngiki, aho tuzabona ibyerekeranye no ugucika intege kwabaye kuri abo bana b'Imana bo muri bari muri buriya mucyo w'ubutumwa. Bacitse intege kubera ko hari Imana yarashimye ko bigomba kugenda gutyo. Nabyo tuzabihuza. Mwibuke yuko nababwiye yuko amateka y'umucyo w'ubugorozi yabonetse mu gihe cy'ubwoko bw'Abayuda bwateguraga Kristo. Hari amasomo arimo aho ngaho nanone aza agahura neza n'ibyabaye muri kiriya gihe. Tuzabibona, tuzahita tubona neza uko ibintu byo bihura. Mu kigo kizakurikira nibwo tuzagerageza kubibereka neza. Reka ngaha tuba turegeye gutyo, ariko tubone yuko gusa ibyabaye kiriya gihe nabyo tuzongera tukazabibona. Iyi karita rero ni ukuvuga ngo umurimo wayo yagomba gukora yarawukoze nk'uko Imana yabigennye. Icyo mvuga yari yagennye ni uko yagennye igihe abantu bagomba kugwa muri iki cyo gucika intege, bamaze kuvuga bati ko kwenda twibeshye kuri iyi karita nicyo. Ariko noneho nk'uko tubonye ko ngo akaboko k'Imana hari imibare kari kashatse ko ihamukwiri kugira ngo izabatere iryo shungura ryari rikenewe. Uko Mirere yigishaga, ubu nibwo Mirere rero nta na rimwe yari agize ashaka kugira ngo abe yatandukana yagira ibice atera mu bizera. Ahubwo we umurimo we yawukoraga yibwiraga yuko agiye gukangura abantu, noneho bakabafasha kwitegura kujya kubw'urubanza mu gihe cy'urubanza cyegereje. Kiriya gihe nyine rero tadujijoma nk'uko abonaga ko twabonye ko yabaga azi ko bizaba muri mwaka w'igihumbi magana ane mirongo ine na gatatu, avuga ati mu myaka 25 iri imbere Kristo aragaruka. We niko yabibonaga. Noneho akavuga ati nyabureke icyo mparanira ni ukugira ngo mwese mwitegure. Mbese nta mugambi yari afite wo kuba yagira ngo abe yacamo ibice, ahubwo icyari cyo yarashishikarije cyari kugira ngo akangurire abantu abereke ko igihe ko bitegure umucunguzi wabo. Icyo yagira ngo gusa agarure ukwizera kwari kuri mu bantu, abereke yuko igihe cyabo kigeze kugira ngo abo ngabo bamwe binangiye bihane, noneho bakire umucyo, bamenye bitegure kwakira umucunguzi wabo, kwakira k'umwami wabo. Ntabwo yigize atekereza kuba yabivuga mwenda ngo hari abantu ashaka kwikururiraho, ahubwo yumvaga agomba kugira gukangurira abantu bose abari nuza, atitaye ku mikorere yabo uburyo basanzwe bakora. Icyo yashaka kugira ngo bavuga ati mbakangure. Ariko ibi ngibi urumva ko yabyibwiraga gutyo mu ntekerezo ze, yirengagizaga yuko ijambo ry'Imana iyo rije riza n'ubundi ryahuranya, rigomba gutandukanya ibihande, rigomba kugaragaza ibihande bibiri. Hari abubaha Imana nyakuri mukuri, abubaha mukuri Imana yabo, cyangwa se hari n'abandi n'ubundi bajya barimo gusarama b'ingurikizi badasanzwe n'ubundi bajegajega nta kubyo bitaye. Ubyo ntabwo yabaga yabishyize mu ntoza, yabishyize mu ntekerezo neza akabyumve. Ndetse wenda atekereza yuko no ku gihe cya Kayini na Abeli ukuri kw'Imana kwatandukanije abitwa bari aha nabwo agomba kumva ko n'ubundi uko kuri ugomba kuzabatandukanya byanze bikunze.
yibwiraga ko icyo ashaka we wari kugira ngo abantu bahinduke, aho abonye ko ababwira ko gusa ko isi iri kurangira. Arabyivugira ngo mu byo aravuga ngo mu byo nakoraga byose ntabwo nigeze ntekereza yuko hagira abantu bashobora kuba batangira bagira amateraniro yabo ukwabo, cyangwa se ngo aba yashaka kuvuga ati yenda reka ririya teraniro riri hariya ari ryo mfasha cyane kurusha irindi, ahubwo bose bivagaho yagira ate ari kubakangurira kwakira umucyo. Yibwiraga yuko abo bizera mu bazabaho bari aho ngaho bazagira ibyishimo cyane byo kumva yuko umucunguzi wabo ari hafi kugaruka. Ntabwo yibwiraga yuko bishobora kuba byatuma ndetse abantu bashobora kumwanga kubera ibyo ngibyo, ariko yirengagizaga yuko abasatani n'ubundi ntaye bazishimira abavuga ukuri. Mu bindi nanone ni uko icyo yibwiraga cyashyize imbere cyane, yaravuga ati icyo mparanira ni uko abantu bagira bate ntahinduka, bwa butumwa bwa marayika wa mbere bwo kubaha Imana no kwihimbaza, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye, akabagira ngo abararikira kubabwira ati igihe cy'urubanza kiri hafi byawe, akibwira ko noneho yaba ari kubahamagara kugira ngo bitegure gusanganira umucunguzi wabo, gusanganira umwami wabo, umukiza wabo. Abenshi bamwe n'ubundi bagiye bemera ubwo butumwa, babaga bari muri amateraniro, muri amadini ari hirya hino, babaga bariko bakemera ubwo butumwa bwe, ariko n'ubundi bagama aho ngaho. Aho nshaka kubaganisha ni uko hagombaga kuzaboneka itandukanya hagati y'abizera gito n'abizera nyakuri. Gutandukana byari ngombwa. Uko gutandukana impamvu byari ngombwa ni uko uwo murimo wa Mireri ubu yabaga ari kugenda bigisha bivuga ngo Imana cyangwa yihimbaze ku gihe cyo gukira abantu maze gisohoye, abo ngabo babaga bakira uwo mucyo. Hari noneho abandi babaga bahaguruka kurwanya, niyo batubwira ngo abapasitoro ngo barahagurutse ngo kugira ngo barwanye uwo murimo. Ntabwo babikoreze gusa bavuga ngo babivugira aho bari mu nsengero ariko bigishiriza, ahubwo bayishyizemo n'imbaraga ku buryo bagiye babwiraga n'abizera abo ngabo bati ntabwo mukwiriye kujya mujya kubona mu materaniro yabo, ntabwo mukwiriye kujya mujya kumva biriya byigwa ari abantu bigisha. Bagira ngo bene data n'ubu ngubu mumenye ko uko Satani yakora bitugera n'ubu ari kubikora. Ubu ngubu hari benshi babujijwe gutyo nabo kuba bajyaho umucyuri ngo basobanukirwe, babuje kwakira ubutumwa bwa marayika wa mbere, kubaha Imana no kwihimbaza. Noneho bagira bate bashobora kubugira bate kugira ngo bajye muri wa mwanya w'ihemburwa nk'uko twabibonye mu byakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 19. Abizera bari bamaze kwakira umucyo, babonye ko nubwo bari muri amadini yabo hirya hino bahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Baribaza bati none ko amatorero yacu twakundaga, bumvaga badashobora gutandukana nayo, ariko babonye yuko bari kubabuza kugumya kwiga ubuhanuzi, bari kubabuza kwakira umucyo, kubera ko ubwo niko abayobozi babaga babaha amategeko gutyo ameze nkayo. Abandi baravuga bati ntabwo byashoboka yuko twakumvira aba bantu aho kumvira Imana. Bahita bavuga bati ibyo byo ntabwo bishoboka. Icyo bamaze kuvuga ko ibyo bidashoboka, bo ngo bararebye bavuga ati mbese koko aya matorero y'amadini ashobora kuba abuza abantu kwiga ibyanditswe byera, abuza abantu kugera muri uyu mucyo? Aravuga bati biragaragara yuko aba bantu badashobora kuba bahagararira ukuri, abantu badashobora kuba bayobora abantu mu nzira yo gukiranuka. Bahitamo kuvuga bati twebwe twahitamo gutandukana namwe bikagira ubuzima.
niyo batubwira ngo muri icyo gihe habonetse ngo abantu 50,000. uyu mubare mufate kuko tuzongera tugarukeho. Habonetse 50,000 byavuye muri ayo madini. ubwo ayo madini tuvuga bari bafite umwanya nababwiye, uriya mupasitoro w'umupresibiteriyene Charles Fitch. ubwo hari amatorero y'amapresibiteriyene, hari ayo matorero y'abangirikani, hari ayo matorero y'abametodiste, hari ayo matorero y'ababatisita n'andi. urwo ruhererekane rwose rw'abitangwa ayo madini yose y'abaporo yarari icyo gihe. nibuka ko amadini y'abaporo aha noneho bari bahabwa na bwa butumwa twabonye mu rwa Sarudi, itorero ry'Isarudi, ku gice byakozwe no mu gice cya 3 umurongo wa 4, aho Imana babwira ngo muri mwebwe, ngo nzi ko nta byiza mwakoze, ariko muri mwebwe harimo bamwe batanduje ibishura byabo, abo ngabo nibo nzagendana nabo. ni ukuvuga ngo hanga muri 50,000 abo ngabo ni babandi batanduje imyenda yabo. abo ngabo nibo bagiye kugendana na Kristo muri ya ntambwe ya kabiri y'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. abo ngabo nibo bagiye kwakira bwa butumwa buvuga ngo Babuloni iraguye. Babuloni iguye, wa mudugudu ukomeye. Babuloni iguye, ni ukuvuga ngo Babuloni ifitanye isano, hari mu mateka ye, ndetse amateka yayo uko byagendekeye Babuloni ya Nebukadineza, uko byagendekeye Babeli se, wa munara w'Ibabeli, uko byagendekeye, kuko umunara w'Ibabeli ufite aho uhuriye n'uyo Babuloni ya Nebukadineza. ubwo ni ukuvuga ko rero bitugomba kubizana nanone muri iyi Babuloni batubwira ngo iguye, nabo bigarana biguhurira kugira ngo isano. nongere basure mbibutse yuko wa munara w'Ibabeli ukujye cyane Nimurodi bari bafite ikigirwamana cyabo cy'izuba basengaga. icyo kigirwamana cyabo cy'izuba basengaga bari bafite umunsi wacyo wo kucyubahiriza, ari umunsi wayo Sunday, ari wo dimanche, cyangwa se ari umunsi w'ubwo bita mu cyumweru. ibyanditswe byareka tuvuga ko umunsi ari umunsi wa mbere, ku munsi wa karindwi Imana yayijeje ikaha umugisha, ari wo isabato, ari wo munsi samedi. ubu noneho bakaba, nkuko nababwiye ko ubu ngubu noneho bakaba tugenda ab'iy'isi muri iki gihe bo bakaba bari kubihindura, bakaba bari kuvuga ngo noneho ngo samedi ngo umunsi wa gatandatu, kandi byanditswe n'ubundi twakora umunsi wa karindwi, ndetse n'inkoranyamagambo cyangwa se dictionnaire za kera zikazatwira ko ari umunsi wa karindwi, ariko n'ubwo bakaba bagize bari kubihindura. ibyo muzabimva twaba benshi bakunze kubivugaho, dukunze kubigaruka ko turabigisha benshi. ibyo bintu muzagire murebe neza, none ubwo mutangire mwumve neza icyano bwa butumwa bwo kugira ngo Babuloni iraguye, tugende tubikurura twumva aho hantu biri kugenda bihurira gatoya. tuzarushaho kugenda tubyimbikaho, tuzabisobanukirwa neza. ubwo ariko nk'uko ubwo twigaga ibya Daniyeli bya Babuloni, icyo kintu nakibabwiyeho ko hari 1 izajya yongera ikagaruka, tuzongera tubihuza n'ibi bitore turi gukora mu gihe cya nyuma. tumaze kubona ko habonetse 50,000 nibyo bigiye mu butumwa bwa marayika wa mbere. ibyo ngibyo nibyo bigiye kugera muri ubutumwa bwa marayika wa kabiri. abo banze ubutumwa bwa marayika wa mbere, abo ngabo bahagurukiye kurwanya iyo karita y'183. abo ngabo icyo tubona ngo nuko bagiye gusigara mu gihe cy'umwijima, ntabwo bari bafite kuba bashobora gusobanukirwa n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. ni ukuvuga ngo ntabwo bashobora kugera muri iyo nzira yo kwezwa. abo mu madini yanze ubutumwa bwa marayika wa mbere babuze umucyo w'imvajuru, bataye agaciro imbere y'Imana. ahubwo noneho basigara bagira bate, bafite ibyiringiro,
bashingiye ku mbaraga zabo ubwabo, kuko nta mbaraga mvajuru bacyongera bashobora kongera kubona, kuko nta sano bagifitanye n'ijuru. Ni ukuvuga ngo nibyo bagiye gukora byose bo bagiye kubikora uko babyumva, ya handi ubwo twabibonye yuko bemera inzira ya Kayini bakagenda bakanga umucyo, bagenda bate, baragumya bakarorongotana. Nizo mpamvu bigaragara neza kandi turabibona neza. Ntabwo igihe abantu babanza ubuhanuzi banze ibimenyetso by'ibihe barimo, uyo dushobora gusobanukirwa n'ibihe turimo, abo bantu n'ubundi nta kindi bakora uretse kujya kurorongotana gusa. Bibwira ko imibereho yabo ntaho yaba itandukaniye n'ubundi n'iy'amatungo tuba duvura mu amatungo bagaburirwa umunsi ugaca bakajya bakayagaburira, cyangwa akagumya cyangwa akibeshaho gusa gutyo, ubundi nyuma yaho agapfa, cyangwa se bakayagurisha bakayarya. Ntabwo ashobora kuba yavuga bati yenda se tugeze aha n'aha cyangwa turi kugera gute. Ni ukuvuga ngo icyo gihe abantu ntabwo baba bakiri mu buki, ntabwo baba bakiri mu butumwa. Ntabwo, niba udashobora kubwira abantu babwira uti dore aho tugeze, niba udashobora kwereka abantu aho turi kugana, wibuke yuko ubutumwa bwiza butangira mu itangiriro. Ubwo butumwa buri kugenda butwereka aho tugenda tugana, buri muki tugenda dushyira igihe kirangira ry'imbabazi. Wa murimo Kristo adukorera tuzi ko hari igihe ugomba kurangira. Igihe kirangira cy'iyo ntambara yashojwe na Satani, tugomba kubwira abantu tukabereka kuvuga ati dore cya gihe kiri kugenda kirangira. None se uzabibwira ute niba wanze ubwo butumwa, niba wanze ubutumwa bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli ukabwo wanze ibyahishuwe, uwo mucyo wundi uzawubwira ute? Ubu nizo mpamvu usanga abantu bamwe baradutse noneho bazanye ibintu byo kuvuga ngo narose, neretswe, banza nibura ubone neza icyerekezo, umenye aho turi kugana. Kuko ibintu nka biriya biharimo umutego munini wa Satani, ngo Satani ngo biriya arabikora ngo kugira ngo aheza abantu mu byiringiro bipfuye, kugira ngo bumve ko buri gihe cyose bari kubana n'Imana. Ariko aho ngaho ndumva kuri iyi ngingo ngo birumvikanye neza yuko niba wanze umucyo Imana iri kuguha ikwereka aho tugeze, nta kindi kintu nabo bari kwigisha abana, nta n'icyo wabona. Nabo ngabo bari kwiga, bari kuri ibyo ngibyo baba barigira bate, bari kurorongotana. Abo bantu nta sano bagifitanye n'Imana. Mu kwanga ubutumwa bwa marayika wa mbere, bahise bagaragaza yuko badashobora kubona undi mucyo wundi. Niho noneho ba bandi twavuze batanduje imyenda yabo, ba bandi by'ibihumbi 50, aho bamwe ubutumwa bwa marayika wa mbere, nubwo baga bari kurenganywa bwose muri amadini yabo bari barimo, bo bari mu butumwa bwa marayika wa kabiri bwo kuvuga ngo Babuloni iraguye. Iyo bavuga ngo Babuloni iraguye, urumva ko icyo bagomba gusuta basobanukirwa ni izo nyigisho z'ibinyoma, izo nyigisho zishingiye ku mihango. Aho ngaho bagomba bahita basobanukirwa neza yuko ngo igihe abantu bizana inyigisho zabo z'imihango, ngo tubona muri Mariko igice cya 7:7, ngo amasengesho yabo nabo ntabwo ashaka kugera ku Mana, ngo kubera ko inyigisho bakoresha nazo ngo ni inyigisho z'abantu. Noneho twajya muri Yohana igice cya 12:17, Imana ikavuga ngo bejeshe ijambo ryawe, ngo bejeshe ukuri, ngo kuko ijambo ryawe ngo ni ko kuri. Ntabwo abantu bashaka kugera muri iyo nzira yo kwezwa bari kwiga ibinyoma. Ni ukuvuga ngo abo banze ubutumwa bwa marayika wa mbere ntabwo bashaka kugira bati, ntabwo bashaka kujya muri ubutumwa bwa marayika wa kabiri, ntabwo bashaka kujya muri iyo nzira yo kwezwa, kuko n'ubundi baba bari kugira bate, baba bari kwigishwa ibinyoma. Aha ngaha ikintu kugira ngo gitsindagira, nanone nzagerageza kongera kukigarukaho, tufate ikigo cyerekeranye no kwezwa, la sanctification. Icyo kigo niho tuzongera tukabona neza yuko hantu hera muri cya kigo cy'ubuturo bwera, ahera hari ibintu bitatu tuhabona.
ibyo bintu bitatu nibyo nanone bidufasha kandi cyangwa se bituyobora, bidukomeza muri iyo nzira yo kwezwa. Nibuke ko hari imitsima, hari igicaniro cy'imibavu, hari n'itabaza. Ibyo bintu bitatu aho ngaho ndagira ngo mbibutse yuko ngo uko ibyo bintu byo ukuri, ngaruka mukuru amagambo ya Yohana igice cya 17:17, ngo ubejeshe ukuri, ijambo ryawe niko kuri. Tuzabigarukaho, tuzabitsindagira neza kugira ngo mbereke yuko umuntu utarejejwe ntabwo yahagarara muri uwo murimo wo kuvuga ngo arayobora umurimo wo kwezwa. Ntabwo wayobora umurimo w'ubutambyi, ntabwo umurimo utabahamagariye. Ni ukuvuga ngo uwo murimo Kristo niwe uyobora uwo murimo akoresheje umwuka wera. Uwo mwuka wera ukaba ari wo usukirwa abantu bameze nka ba Petero bara twabonye basukiwe imbaraga, abo ngabo akayobora abandi mu nzira yo gukiranuka cyangwa se inzira y'agakiza. Tuzabigarukaho, icyo kintu uzagitsiragira neza, ariko reka twihute gatoya. Mubuke kuvuga ngo bya 50 tubonye, ibyo 50 ni bya bindi bitanduje imyenda ngo tubona muri buriya mbuga butumwa twabonye mu byashuye igice cya twabonye mu gihe cya 3:10-4 ku butumwa buhabwa itorero ry'Isarudi, ubutumwa buhabwa bari abaporo bamwe bose bari muri aya madini atandukanye, babwirwaga ko bagomba kugira gute kwakira umucyo uriya kuri akarite y'U-443, cyangwa se bari ubutumwa bwabo bwerekeranye n'ubuhanuzi ibyahishuwe na Daniel. Kuba barabyanze niyo cyatumye none barushaho kugira bate kuba mu mwijima ndetse bagatandukana n'Imana. Imana ntiyongere kugira icyo yabafasha yabakomeza mu byo bakora, uko bahisemo kwigenda muri nzira y'umwijima. Iyi karita y'U-843 ubwo twabibonye nuko hari gihe tangira bari ubutumwa bwa marayika wa mbere gihazira. Ahantu nshaka kubereka gatoya nuko ukuza kwa marayika wa mbere no gutanga n'igihe atangira ubutumwa bwe, muramenye ko ni ibintu twabonye ko bigiye gutandukana gatoya, ko nta mucyo w'ubugorozi. Hari igihe cya mbere cyo cyatangiye gutambuka, noneho hari n'igihe none wa wundi wahawe bwa mucyo wahamagawe agomba kuba ageze igihe cyo gutanga ubutumwa. Kiragiye rero nicyo twabonye ko mu 1833 ariho ubwo butumwa bwa marayika wa mbere bwatanzwe. Ariko marayika wa mbere yari yaje ryari, igihe cyo kuza kwe cyari gihe 1898. Marayika noneho ubu butumwa bwahabwa ingufu na ngo twabonye na Josiah Rich ku itariki ya 11 z'ukwa 8 mu 1840, igihe yari amaze kubona ko guhanguka kwiriya kubura bwami bw'Abaotomani cyangwa se iyo Turukiya y'ubu ya mpire ya Ottoman yari ihangutse. Ubwo twabonye uko none bwari usora bw'ubuhanuzi bwari muri mu byashuwe igice cya 15. Nyuma yaho twabonye yuko uriya mucyo warumbu iziramba imbaraga zari zibatumye bahantu hagurukana imbaraga zo kumva ko bakangutse, ariko Satani we noneho ngo niho yagarutse hagukanye kurwanya uriya mucyo, arwanya wa mucyo w'ikarita y'U-842. Iriya karita uko nababwiye, iriya karita yari yakozwe nande n'uriya mupasiteri wa Presbyterienne witwaga Charles Fitch, ari nawe watanze buriya butumwa bwa marayika wa kabiri bavuga ngo iraguye Babuloni. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri rero mu kuza kwabwo buza mu kwezi kwa gatandatu, uko rero nababwiye tugitangira muri kwezi kwa gatandatu mu 1842, ubwo
bari bafashe ari amakarita yageraga muri 700 yari yakozwe na nuriya Charles Fitch. Noneho hari ababwiriza butumwa bagera muri 700 bari bafashe amakarita, bari bigabanganyije igihugu cyose ngo bagiye kugera mu mihanda byose by'igihugu, bagiye kugenda babwira abantu babwira ati kugira ngo basobanure neza, babwire bati wa mwami igihe cyageze, Kristo aragarutse, agiye baye kugira ngo bababwire muri bujya buri abahanuzi bw'imyaka 2300 uri kugenda bugatunga agatoke kuri tariki 1843, bavuga bati igihe kizara kirangiye, igihe kirarangiye. Ariko none ngo niho tubona yuko Mireri we yaragiye ajya kwigisha ahitwa mu rusengero Casco, ahitwa Casco Street, Portland, ahitwa mu Portland niko hitwa, muri leta ya Maine. Agiye kuhigisha, noneho ngo abara bahise bamuhagurukira benshi, bose baravuga bati ibyo wigisha turabyanze. Bahita banga iki? Banga wa mucyo kuri amakarita uhera babanga. Twibuke yuko muri mwaka wa 1833 Imana yari yatanze ikimenyetso yerekana ko ubutumwa Mireri ari gutanga ari ukuri. Ari naho twabonye ko ngo ari inyenyeri zaguye, zari ziri mu gusoza buriya butumwa tubona muri Matayo igice cya 24:29. Noneho bakaba bari bamufunguriye imiryango yo kugira ngo aze yigishe mu madini ya muri amatorero y'abari hirya hino. Ariko none haza nyira karita, none icyo gihe byote baba bafunze imiryango rero muri kwezi kwa gatandatu mu 1842 niho bari bafunze imiryango. Niho bihura na kuriya kuza kwa marayika wa kabiri, ubwo iriya karita Charles Fitch yari yakoze, uriya mupasiteri wo mu Presbyterian yari yakoze, nibwo noneho ubwo niko kuza kw'icyo gihe. Aha mpamvu bivuze kuriya nuko kuza kw'ikiriya gihe ko gutangira hariya no kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa kabiri koko butangire butangwe, ni ibintu bibiri bitandukanye. Nk'uko nanone twabonye yuko kuza kwa marayika wa mbere no kugira ngo ubutumwa bwe butangwe muri mwaka wa 1833 na byari ibintu bitandukanye. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri bwo bwatangiye no gutangwa mu kwezi kwa kane mu 1844. Niho noneho hari habaye cyagiye nanone gihura, igihe noneho haragiye kuba harabaye noneho itandukaniro ry'abo abubaha Imana by'ukuri n'abandi. Niho rwose umuryango nabo kuri wo wari ufunzwe. Abo ngabo kuvuga ngo abo ngabo bemeye kuko bamaze kujya mu butumwa, bemeye ubutumwa. Kuri tariki ya 22 y'ukwezi kwa gatatu mu 1843 niho tuzabona iki kigo cyo nzakigarukaho niho nzakireba neza. Niho tuzabona ngo ibyo bita ugucika intege kwabaye cyangwa disappointment. Uko gucika intege tuzabihuza neza n'ibyabaye mu gihe cy'intumwa. Nabwo hari umwanya twabonye yuko hari 50 byemeye ubutumwa bwa marayika wa mbere. Mwibuke ko Kristo aza atari gutanga nawo umucyo, yatangaga umucyo n'ubundi muri icyo gihe mu butumwa twari turi muri kiragiye n'ubundi cy'ubutumwa bwa marayika wa mbere. We igihe cyo kugira ngo avuge ati inshingano yanjye ndayujuje, yagombaga kuzura ryari ari uko igitambo y'amaraso yamenekaga y'inyamatungo yajyaga atameneka buri gihe cyose, ari uko amaraso nyayo yari akenewe, ari uko atambwe nk'uko byari mu mwaka 31. Mwibuke yuko no Kristo yatangiye umurimo ryari? Yatangiye umurimo muri 27.
ukuza kwe gutangira umurimo muri 2027, ariko noneho umurimo we nyawo wari ugiye gutangira ryari? Ari nyuma y'uko amena amaraso ahubwo uko asubiye mu ijuru. Ndagira ngo hanga bwo ndagira ngo nene turi kubuza neza, turi kubona yuko iriya tariki yo mu kwa gatandatu ni ugutangira ko ni ukuza kwa marayika wa kabiri, ariko noneho umurimo nyawo w'ubutumwa bwa marayika wa kabiri wo ugatangira ku itariki ya 19 z'ukwa kane mu 1844. Ibi murabona ko birahura n'ibyo twita umunsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere, le premier jour du premier mois. Noneho hari akantu hano mbonye ntakosoye, uguhabwa ingufu kwa marayika wa kabiri ntabwo ari ku itariki ya 11 z'ukwa munani muri 1844. oya nari ntabwo ari byo nzakosoza kwakosora, nzakosora mu gihe kibazo zakurikiraho nzabikosora mbibonye ubu byabaye ni kosa ryabaye kubera ko nafashe irata ku murongo wa mbere wa butumwa marayika wa mbere niho hari akamyerekero gatoya, nuko nyihangana karago tuzagakosora ntabwo ari yatariki. Ubwo bihura n'umunsi wa ubu no kutumwa marayika wa kabiri bihura n'umunsi wa mbere w'ukwezi kwa gatanu. Noneho hakaba ari undi none ibira byose bagiye kubisobanukirwa neza, ari uko bari bamaze gusobanukirwa none nuko umurimo mu buturo bwera ahera cyane uwakorwaga ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa karindwi. Ubwo nibyo bahise basobanukirwa neza yuko ya tariki y'1843 ahubwo atari cyo gihe uriya mwaka w'2300 uriya butumwa bw'imyaka 2300 busohora, ahubwo ko busohora ku itariki ya 22 z'ukwa 10 muri 1844. Ndagira ngo mbibutse yuko kuri uriya murongo wa mbere twabonye ubutumwa bwa mbere Mirera kibutanga bwa mbere ko yabivugaga kuriya, ariko nta tariki runaka yabaga ashobora kuba yatangaza. Ariko noneho bamaze kuboneka kiriya gihe umucyo umaze kuboneka neza muri ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, muri kiriya gihe uriya Samuel Sino wagerageje gusobanura kwerekana neza iby'ingengabihe neza ukuntu imeze, amaze gusobanukirwa na biriya by'ubuturo bwera ko ukwezi kwa k'ubuturo bwera byabaga ku munsi wa 10 ku itariki y'ukwezi kwa karindwi, niho none yahise abona neza, bahita none babona n'umunsi wariho neza. Murabona ko ubwo ni ukuvuga ngo umucyo wari kurushaho kugenda wiyongera. Ari nabyo noneho twabonye yuko ngo Imana yari yashimye yuko uriya mucyo hari ibyo nyine nanone amatara iri mu buryo bw'imibare hari kidasobanukirwa, amakosa yari ariho muri buryo bw'imibare aha makuru ya, kuko biriya byatumye haba ririya shungurwa ryabaye muri ku itariki ya 22 z'ukwa gatatu mu 1843. Iryo shungurwa ryatumye haboneka biriya bihumbi 50. Biriya bihumbi 50 nibyo byari bigiye kugera muri ubutumwa bwa marayika wa kabiri, batubwira ngo bwari bemewe ubutumwa bavuga ngo Babuloni iraguye. Abo bari kwemera ubwo butumwa bwa Babuloni iraguye nabwo bari kuzongera akaboneka irindi shungurwa. Ndagira ngo yenda mbibiyeho gatoya, nuko ibi ngibi no mu gihe cy'intumwa nabyo habaye ishungurwa uburyo bubiri. Hari icyo bita ubwo Kristo yabagaburiraga imitsima, bamwe noneho bakaza mu gitondo bavuga ngo umwami ngurihe ngo twagushatse tukaba twakubuze, ati impamvu mushaka ndabizi turi ko ari imitsima nabahaye. Aha ngaha batubwira ko ngo benshi mu bahise bamwanga, bahitangira kuvuga ngo ndetse ngo Kristo ngo yavuze ko ngo ndetse Yesu yavuze ko batariwe Mesiya ngo twari dutegereje. Atangira kugenda bamuhimbira iki ibyo atanavuze. Noneho icyo gihe ngo baramwanze, biba ngombwa noneho ngo ngabonye kuba bahise bamutera umugongo, nibwo yabajije Petero ati ese none namwe ati ngo se murashaka kugenda? Petero niba bashubije ubwo bashize ntumwe, nibwo Petero ashubije ati none twajya he kandi ari wowe ufite
ukuri ari wowe ufite ubutse mu bugingo. Mwibuke amagambo twabonye Yohani igice cya 17 umurongo wa 17, ubejeshe ukuri kuko ijambo ryawe niko kuri. Nawe na Petero naravuga ati twajya hehe kandi ari wowe ufite ukuri. Ngo icyo gihe batubwira ko abantu benshi ngo bahise batera umugongo Kristo. Mwibuke ko noneho ngo mwibuke neza yuko twabonye yuko ngo abantu bari bemeye uriya mucyo kuri kiriya gihe cya Joseph iki gihe buriya butumwa bw'amarayika wa mbere mwiragira bwahabwaga ingufu, ngo hari habo muri buriya bubyutse ngo hari habonetse abantu bagera mu 200,000. None niba hari habonetse ibihumbi bigera muri 200, ibyo 200 kandi byari biri muri butumwa bw'amarayika wa mbere, ariko none akaba habonetsemo 50 bemeye kugera mu butumwa bw'amarayika wa kabiri. Ntimwumva ko habonetse abantu 150,000 bateye banze ubutumwa bw'amarayika kugera mu butumwa bw'amarayika wa kabiri. Abo ngabo bari babandi bavuga bati abo banduje imyenda yabo, aho bagahitamo kwanga umucyo. None muri kiriya gihe cya Kristo nanone umubare munini warigendeye, babandi bose bavuze bahise bamutera umugongo bahita bamwanga. Haboneka bakeya nanone bagize bate bakomezanyije na Kristo. Abo bakomezanyije na Kristo nibo tugereranya na 50,000. Ariko twongere twibuke ko 50 nabyo bizongera n'ikindi kigeragezo igihe iri tariki 22 z'ukwa 10 mu 1944 iri tariki nigera hazongera habe indi shungurwa, nk'uko nanone intumwa zahuye n'ikindi kigeragezo nanone ubwo Kristo yaragize ate yarabambwe, kandi bari bafite ibyiringiro bari bategereze ku buryo batubwira ngo ibyo nubwo Yesu rwose yabigishije ababwira ati akababwira ibyo gupfa ko n'ibiki, ngo ntabwo muri bo babaga biteguye kwakira ibyo magambo nk'ayo ngayo, kuko muri bo bari bazi ko uwo mwami wabo azabirukanira ingoma y'Abaroma. Ni kuko bari n'ukurundi bari barabigishijwe kera cyane, niyo byari barahamye mu mutwe wabo, bari batari bagerageza kumva neza ubutumwa. Ngira icyo cyabindi twabonye yuko umucyo w'ubugorozi ugenda ufite ibindi uri kugenda utanga nk'amasomo ku bundi bugorozi buzakurikira. Icyo tuzakigarukaho uko gucika intege, iryo shungurwa ryabaye ku gihe cya Kristo, bikaba none twemera ku gihe cyo muri amateka y'abamirerite. Ni nabyo twongera kuzasobanukirwa, bizatuma dusobanukirwa neza n'umucyo n'ibyo turi kuva muri iki gihe cya nyuma. Nanone muri ukuntu hazaboneka biriya ntambwe nanone mu ishungurwa rigomba kuboneka muri ibi bihe bya nyuma turimo, bigatuma tugeraho dute turushaho gushikama no kwitegura bikwiriye. Bene data rero mpagarikiye aha ngaha, ubutumwa buzakurikiraho butaha, n'udukurikiraho butaha tuzareba iryo gucika kw'intege kwabaye. Niho tuzaba turi kureba neza iby'uriya mwaka w'1843 iriya tariki ya 22 z'ukwa gatatu. Mwumva ko ikurikira itariki ya 21, itariki ya 21 z'ukwa gatatu ni hahandi uriya mwaka bari barabonye w'ibihumbi 2,300 bavugaga ko uzajya mwaka w'ibihumbi 1843. Bo none bari barafashe umwaka wose bavuga ntabwo nta tariki bari bafite runaka, ariko baravuga ati ngo noneho umwaka utangira igihe n'iki, reka tugere tiyenda n'iki gihe n'iyandi bigiye kuzige. Baragenda barinda umwaka urangira, noneho babonye binjiye mu mwaka w'1844 baravuga bacika intege. Ubwo no kuvuga ngo 1844 mwibuke ko umwaka waheraga mu kwezi kwa gatatu ku itariki warangira ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu n'umwaka warangiraga, niko amatariki y'abayuda barwaga. Nuko rero bene data ndagira ngo icyo kintu tukizirikane, twumve neza ko ubutumwa bw'amarayika batatu
ubutumwa bw'amareka wa mbere n'amategeko wa kabiri, aribwo nyine tuhura n'ariya amateka y'abamirere. aya mateka y'abamirere tukaba turi kwigiraho kugira ngo natwe dushobore gusobanukirwa n'amateka y'umucyo w'ubugorozi bwa nyuma buheruka y'ibihumbi 144 bizahagarara bishikamye, bizahangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, bizahagararira ukuri, bitazaramya, bitazapfukamira satani, iyo nyamaswa n'igishushanyo cyayo, ahubwo bazahagarara ku isabato yera bakavuga bati ibi ntibishoboka ibyo mutubwira. kandi agira ngo muri kubibona bene data, kandi mwiba hari ndagiye ngerageza kubasangiza ibyigwa rimwe na rimwe nanjye nabaga nabonye bifite biri kutwereka neza, nkaho batubwiraga ngo murabona ko abantu bose bamaze kurira, bari muri cya gari ya moshi, bose bari gufata icyerekezo kimwe. nyamuneka namwe mucunge neza murebe iri kuba n'ubu ngubu. murabona yuko igihe cyacu kiri bugufi cyane, gushyiraho itegeko ryo guhatira abantu ku munsi umwe. murabona ko hari abandi bene data bagiye babyigishaho cyane, ntabwo mwabonye kubishidikanyaho, muri kubona ko byose biri kugenda mujya mu nzira. Pawulo wabwira yandikira mu Baroma ku gice cyaho cya 13 umurongo waho wa 11 ntiyabwiraga ati igihe kirushaho kutwegera kurusha kwitwizera. ibimenyetso biri kurushaho kutwereka yuko turi mu gihe cya nyuma. nuko rero neza dushikame. hari amagambo ari muri Luka igice cyaho cya 21 umurongo wa 36 akomeza kugera kuri 20, biratse ko mwahera kuri 26, ariko kuri umurongo wa 36 baratubwira ngo nitufate umwanya wo gusabana n'Imana yacu, tube maso, dusenge kugira ngo tutazatungurwa, ahubwo tuzarushaho gushikama muri ibyo bikomeye biri imbere yacu. basabira mwebwe mwese mufashe muri iki kigwa gushikama mugatabaza ijuru kugira ngo rikomeze kwizera kwacu. ndabasaba nanjye musabire, nanjye ndabasabira mwese kugira ngo tuzagaragare muri uwo mugabane wa bandi bazabaho muri 124, bariya bazavuga bati ntabwo ndagupfukamira, nk'uko bagenzi ba Daniyeli b'abahungu 3 bashyize imbere ya cya kibumbano, baravuga ati ntabwo twagipfukamira, ntabwo tuzagupfukamira. ni nako tumwagusaba imbaraga zo kugira kwizera kwacu kudacogora, kugira kwizera kwacu gushikame, twumve dufite ibyiringiro y'uko intambara abishingikiriza kuri Kristo umutima wabo uzarindwa kandi bakazatsinda urugamba bakazarimesha. Ndabasabira mwiza ry'Imana yacu Yesu, amen. Reka turangize dushimira Imana yacu kubw'ibyiza n'umwanya duhaye. Data wera, Mana yacu, uhimbazwe, uhabwe icyubahiro. turagushima kubw'impuhwe n'urukundo tugirira, kubw'ibyiza utugenera. turagushimira ko aka kanya, turagushima kubw'amagambo meza adufasha yo kudukomeza, uburyo turushaho kudusobanurira no kutwereka ibihe turimo n'intambwe tugomba gutera. turakwinginga Data ngo dukomeze gushikama hamwe ijambo ryawe. ndasabira bene Data bari mu mpande zitandukanye z'isi, abakurikiye ibi byigwa, abo twari turi kumwe muri aka kanya, ari abazabikurikira nyuma, abo bose Data wowe uri mu ijuru, uzi ibyo bakeneye, wowe uzahaza, ari wowe uhaza
ubukene bwabo ari wowe ubaha ibikwiriye kugira ngo barusheho nabo gushikama maze bahagarare mu kwizera, bahagarare bashikamye mu byara wabahaye waduhagurike. Ngwino tuyobore kandi dukomeze, ndagusaba nk'umwana w'umuntu kandi ibyo wabona byatugirira umumaro data, ubu nshobora kubitwongera mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Mwebwe rero mwari uri kunkurikira, ndaguturanyirije ahangaha, tuzakomeza ubwo ubutaha, aribwo tuzareba kiba kigwanya nabwiye cy'uko uzareba uburyo muri ubu butumwa bw'amarika wa kabiri, uburyo gucika intege byagombaga kubaho, cyangwa se twavuga ko ari ingaruka n'ubundi za buriya ziriya karita y'Magana 453, nk'uko Imana yari yarashimye yari izi ko hagomba kuba ryari ryashungurwa. Tuzabona neza, turebe na kiriya gihe cyo witegereza tuba twahawe, kubera nanone tuzabona ko ari ugusora k'ubuhanuzi twari twarabibonye, nk'uko nanone tubibona nka kuriya twabibona muri amakuru kiragira karita bivuga. Nuko rero mugire ishyaka ryo gukurikira no gushimanya no gushikama mu byo Imana iduha. Imana ikumye kubana namwe naho ubutaha.